Nah, rumah mahoro, umnari wisu gama mungano gema. Data yang nanti kuru yang jago mungkin jadi mungjeri. Unde bjo isan cuci kerja cami akan jadi wisu. Nih mata kawasin handa. Nih jadi tegan ma, uang mata mata mitot. Jadi rani. Gua hasil gua andul gua anda. Gua hasil gua emil guiza. Gua mani mana nyazo. Gua mani jenzi nyazo. Gua waru kimanzi nyazo. Gua waru kimena nyazo. Umuco warwo waradukwiye umuco wacu turanga uraturanga nahi mahanga uturangaje mbere hose ururimi rwacu rwiza ikinyarwanda cyiza cyo karamba ni umurunga wacu mwiza ni umurunga uva ku bakuru ni umwihariko karande karande k'abanyarwanda uraho rwanda uraho rwiza hobe rwambyaye rumbyiruye ndakwibuka hawe hambere nkakwibutsa nanjye abawe hambere utuwe kandi utuje abagutuye batuye batuje basangira ku ntango imwe bose nta bice nta macakubiri natwe ubu turicaye turataramye iwacu umurira yanga umunazi yanga na gisenyi yanga na gasoji yanza watutira wasangana ngo ntibaturana yanza urugo ruvuga umugore bwacya rukavuga umuhoro ngwirakandagira ibiti bigata igiti gakandagira amabuye agaturuturikana nayiragiye mu mucyambi cyahuri banagishoreye mu mpingirizihizwa iragiye ndihura n'abakobwa beza cyane barayitegereza iyo bati nka y'iwawe twayibonye natwe twifuza kurongorwa nanjye ndabasubiza nimugende musenge musabe imana namwe izabagabira abagabo nawe iwacu wikosha ikirazira kikaziririza nanjye ntambi neza umuhatsi mpagati washaka shashimwe ajya abikora ndetse ubwo twikoraniye mu ntoki ibyo rikaba ryashimwe aho mpanaga amashinja abashanga bityo baba byari ngo mama azingorora mama mpinga ntapfa mpinga mu mpinga mukama imara kukura inyova turagize izi mwe mu nyuma y'abashyenga batandeba intege dore bancumbije imihaya ingiyi imihaya yawe nzanye imihana irurubara icyo mbuze urabenguruka mbere kiramize Wow. Na